subscribe kugira ngo ujye ubona amasomo yacu twateguye meza cyane. Murakoze cyane. Habari zenu wapenzi watazamaji wa lugha ya tukufu ya Kiswahili. Muraoneza mwebwe mudukurikira. Tunawapenda sana. Iryo niryo jambo nabanza kubabwira mu byukuri. Turabakunda cyane. Kwa sababu nyinyi ni mashabiki wetu. Kubera ko mwebwe muri abafana bacu. Nyinyi ni wateja wetu. Kubera ko mwebwe muri abakiriya bacu. Bila nyinyi hatuwezi kuwa hapa. Atari mwebwe mudahari, mudahari ni twa tuhari. Niyo mpamvu rero tubishimira cyane. Tugiye rero gukomeza isomo ryacu nkuko bisanzwe, ariko ubushize mwibuke ko twize namna ya kujitambulisha. Nakumbuka ko twize uburyo bwo kwivuga, uburyo bwiza rwose bwo kwisobanura imbere y'abantu, ukavuga uri we, aho uturuka, ukavuga niburi singo niburi, ibyo byose murabizi. None rero ubu ngubu ntitwagiye kure yabyo, tugiye kubaza ibibazo bitandukanye. Interuro nyinshi ziraba zibanda uburyo ki wabaza umuntu. Muri bwa tuvuga ngo mimi jina langu ni, izina ryanjye ni, noneho bakubaje ngo witwa nde, mu Giswahili wavuga ngo iki? Uzavuga uti jina lako ni nani, ama unaitwa nani, witwa nde. Twakomeje rero. Aha rero tugeze nkuko mubibona ni ku isomo nyirizina. Twageze ku isomo aho tugiye kwiga icyo bita kujifunza maneno ya kuuliza. Tugiye kwiga noneho uburyo ki wakwiga amagambo abaza. Hari utugambo mu Giswahili tubaza twingenzi cyane, ni tugufu ariko utatuzi ntabwo wamenya ibyo ari byo, ntabwo washobora kubaza ikibazo mu Giswahili. Turahera rero kuri nani. Nani tunatumia nani kuuliza, dukoresha nani yo tubaza. Tunatumia hiki kiulizi nani katika sentensi kumaanisha mtu anayefanya kitendo fulani. Hano nani ikoreshwa ku muntu gusa. Iyo baza ngo ninde wakoze, ninde wariye, ninde wagiye hari, ninde wazanye aya makayi, icyo gihe tuzakoresha nani. Ninde mu Giswahili yo tuvuze nani, mu Kinyarwanda ni ninde. Hano hari nje, wewe unaitwa nani? Nije kubaza umuntu ngo witwa nde, wewe unaitwa nani? Mimi naitwa wa Maria. Mimi naitwa Joseph. Njewe niitwa Joseph. Mimi naitwa Steven. Maza kusema mimi naitwa Steven. Nani aliyefungua mlango huu? Ninde wafunguye, aliyefungua wakati uliopita mujechashis. Ninde wafunguye muryango. Ninde aliyefungua mlango huu uguza suizuti ni Peter nuruje. Murabona ko tulikoresha kubantu gusa. Twatushaka kumenya ngo ninde. Ni msichana, ni umukobwa, eh? Ni Peter, ni uwo bita Petero wabikoze. Unaweza kusema ni balozi. Balozi ni ambasaderi wabikoze. Turaza kureba balozi ninde. Balozi ntabwo mu Giswahili ari balozi. Ahubwo balozi bisobanura ambasaderi w'igihugu runaka. Uhagarariye igihugu runaka mu gihugu kimwe. Tumwita balozi katika Kiswahili. Aliyefungua mlango huu ni Peter, ni Petro, ni Maria, ni Yohana na kadhalika. Ni binti. Wewe unapenda nani? Mshauri wangu ni ese ukunda nde? Ukunda nde, unapenda nani? Mimi ninapenda Jane. Mshauri wangu, yeye unda Jane. Mimi ninapenda nani? Jane. Yeye atampiga nani? Esuri ya Mungu. Yeye uriya azakubitande, atampiga nani? Yeye atampiga Suzana. Uriya Mungu azakubitande Suzana, which means bishatse kuvuga, ha, ina maana ya kwamba
nani ni umuntu azakubitande ntabwo ari ikintu azakubita ahubwo nani mujye mwumva yuko ari umuntu gihe cyose dukoresheje ijambo nani na akajambo kabaza bisobanura ko uba uri kuvuga umuntu runaka ushobora kuvuga ngo utamutembelea nani uzasura nde tulimuona nani wakati ule cya gihe twabonye nde urumva ko byazi bikuze n'umuntu sasa tunafika kwenye kiulizi gani tugeze noneho kukajambo kabaza ka gani kitwa gani tunatumia kiulizi gani kwa watu au vitu katika sentence dukoresha noneho gani ku bintu cyangwa abantu ariko iyo ushaka gutoranya cyangwa se ari amahitamo runaka ushobora kuba unataka mtu gani fita abantu benshi unataka mtu gani nina watu wengi fita abantu benshi unataka mtu gani urashaka nde murara ushobora kuvuga uti mimi nataka yule mwenye kofia nyeusi yenda shakuria ufite ingofero yumuka cyangwa mimi nataka yule mwembamba ndashakuri yunanutse ama ninataka yule mweusi ndashakuria none usa na umuyumbo sinzi niba igikarara nibyo ariko wirabura kadukoresha iryo jambo nibyo byiza wira ndashakuria wirabura icyo gihe rero tuzakoresha gani tunatumia gani tunatumia kiulizi gani kwa watu au vitu katika sentence plan iyo ushaka guhitamo ikintu runaka unataka kalamu gani ushakiye karamu ninataka kalamu ya blue if you say ukisema ninataka kalamu ya blue bishatukuvuga ko ushaka ikaramu yiki y'ubururu muri ikaramu zose ziraho ngaho mimi ninataka ile ya blue okay mfano hapa unataka mtu gani Huko tuwa tuwivuzi, urashakandi. Ninataka mtu mnene, nashaku mnubjibushi. Mtu mwembamba, numununanutu. Mtu mnene, numunubjibushi. Wali kununulia kalamu gani, wakugurie, kununua nukuguru. Wakugurie iyihe kalamu. Wali kununulia, nijejashes. Nima mtu wakoresheje iyili. Wali kununulia kalamu gani, bakuguriye karamu walinunulia banguriye ikaramu yumukara walinunulia kalamu nyeusi walininunulia wali ni igomba kuza walininunulia tuzabire bibi bintacho ni tutangira kwiga ubwoko bw'inshinga ndetse n'ibihe by'inshinga bitandukanye walinunulia kalamu nyeusi Jay alikula chakula gani ese Jay yariye ibiryo ubuye bwoko bw'ibiryo Jay alikula chakula kibaya mu byukuri Jay yariye ibiryo bibi kuko iyo tuvuze kibaya ni bibi chakula kibaya noneho yari chakula kizuri chakula kibaya ibiryo bibi bibishye then noneho chakula kizuri ibiryo biryoshye nyinyi ni watu gani chorwaza banuti muguti ese mwebwe muri bantu ki chora kuvuga uti mwebwe muri bantu ki ahanga nyinyi ni watu gani nyinyi ni watu gani muri bantu ki Sisi ni wakulima. Twebwe turi abahinzi. Wakulima. Mkulima. Umuhinzi. Nyinyi ni watu gani? Sisi ni wakulima. Twebwe turi abahinzi. Kiulizi wapi? Tuzabona interuro nyinshi cyane. Ahubwo reka tuze hano kuko n'ubundi tuzabisubira bibi gihe. Tuzabisubiramo dutanga ingero nyinshi cyane. Tutawapatia mifano mingi mno. Wapi sasa? Wapi? Tunakuja katika kiulizi wa wapi? Wapi? Tunatumia kiulizi wapi kwa kurejelea mahali. Iyo tushaka kuvuga noneho ahantu runaka. Tulikubaza ngo nihe? Nihe bakuye biriya bishimo? Nihe bavuye kuvoma?
bavuye kuvoma nihe bavuye amazi nihe bazajya cyangwa bazajya he ikigiye gukoresha wapi mfano unaishi wapi ndugu yangu unaishi wapi ndugu yangu kuishi kwa bibonye twara bibonye ko kuishi ari gutura cyangwa se kuba uraha muri bukaho ndavuze ngo ninaishi mjini Kigali atuye muri Kigali unaishi wapi ndugu yangu utuye he wapi he wapi ni ina maana ya he katika Kinyarwanda unaishi wapi ndugu yangu utuye he mshuti yangu ninaishi mjini Kigali ntuye I Kigali cyangwa kuvuga kuti ninaishi wilayani Kayonza ntuye mu karere ka Kayonza au unaweza kusema mimi ninaishi Biryogo njewe ntuye mu Biryogo kubera bakwashije ngo unaishi wa wapi turi kujya tugiye kureba rero hariya dukomeze turebe izi nteruro ahangaha turahabona iki kurikira urebe kazi utaipata wapi munashobora kukubaza ese kwa kazi kabuze akazi none uzagakura kazi utaipata wapi uzagakura he iyo he niyo wapi mu Kiswahili kazi nitaipata katika kiwanda kinachotengeneza saruji akazi za kabona kiwanda ni uruganda mu ruganda rutunganya sima saruji iyo dufite sima iyi sima yifu mu Kiswahili tuita saruji sima itarakoreshwa yifu saruji iyo yakoreshejwe nkubu irahanga yakoreshejwe hanga dukoresha sakafu nyuma mu Kiswahili hari umugani ugira uti mbio za sakafuni huishia ukingoni tuzare gusonga bwao hano rero ni saruji isima ushobora kuvuga ngo kesho nitanunua mifuko mitatu ya saruji ama saruji hii ni bei kali iyi sima ifite igiciro kiri hejuru saruji sima yifu itarakoreshwa mu gihe sakafu ari sima yamaze gukoreshwa ahantu runaka none twagiye rero twajahaga ndumva wapi mumaze kumenya wapi mujya mwumva abantu bavuga wapi na hano ababaza mnaenda wapi mnataka tuende wapi murashaka ko tujyahe fomongo nitakupeleka wapi utanipeleka Ulaya esenza kujane uzanjani Ulaya utanipeleka ama nipeleke Ulaya mimi sasa tunakuja hapa sasa twageza anga kuri mimi naona hapa tunatumia nini ama tunatumia kiulizi nini kwa vitu tu dukoresha noneho nini iyo tuvuga ibintu gusa iyo tuvuga ibintu gusa dukoresha ni nini ibintu gusa urugero unataka nini urashaka iki nushaka kubaza umuntu ngo urashaka nde ukavuga ngo unataka nini icyo gihe uzabwishi igiswahili uzavuga uti unataka nani urashaka nde ariko niba ari kintu ushaka kama unataka kiti ni mchele yenyewe uzavuga ngo unataka uzabaza umuntu uti unataka nini uchene hichi nataka kalamu shaki karamu unataka nini nataka kalamu waliona nini baba mbabo nyiki nichi waliona uwanja wa ndege bakigera muri Mwanza nurujero walipofika Mwanza ni muri Tanzania walipofika Mwanza katika nchi ya Tanzania waliona uwanja wa ndege babonye ikibuga cy'indege uwanja wa ndege wanaogopa nini ese bari abamukumbo ne bari gutinya iki baratinya iki buriye wanaogopa nini wanaogopa bunduki
bunduki bari gutinya imbunda bunduki bunduki nicyo twita imbunda noneho intwaro iyariyo yose yo tukayita siraha siraha intwaro iyariyo yose twita siraha ariko imbunda muri rusange ni bunduki a gun mugiye mu cyongereza gun wanaogopa bunduki murabona ko ikigaragara cyo hano ni ibintu koko uwanja wa ndege kalamu bunduki bari kugaragaza ibintu nuvuga ngo uzakoresha nini iyo uri kubaza kugira ngo umenye ikintu runaka unaleta nini uzanyiki ninaleta chupa la maji chupa ya maji nzanye icupa rya amazi unajenga nini unajenga nini hapa ninajenga nyumba kubwa ulikuwa kichihano hano ndi kuba kinzu nini urumva ko inzu nini ari ikintu nyine runaka ntabari umuntu sahantu ndetse si simigihe kuko tugiye kugera noneho kugihe ese kugihe uzabaza ute nkuko twabibonye hano kuri nani aha murabona ko twabonye nani ko ari kubantu noneho nk'urugero wewe unaitwa nani mimi ninai hano murabona ko hagomba kuzamo ahagomba kuzamo hii byanze bikunze mimi ninaitwa Steven njewe nitwa Steven kumaanisha kwamba ari wowe uba wivuga noneho rero tugiye kureba kiulizi limi noneho limi ni byari iyo tuvuze limi uje umva yuko tuvuze byari sasa tunakuja katika kiulizi limi tugeze noneho mukajambo kabaza kitwa limi limi nusumba limi umuntu abivuze byonyine akanavuga ngo akavuga ngo limi uzagiye uhita wumva ko kubajije ngo ryari ukicyo igiswahili turusha kubigisha cyangwa se icyongereza tubigisha kuko nzi ko bamwe muri mwe hari n'abakurikirana amasomo yacu y'icyongereza turashaka ngo tubafashe ku buryo uzisabira umugati ugeze ahantu ku buryo batazaguhenda bitewe n'uko utazi ururimi rwabo limi rero ujye wumva ko ari ryari tunatumia kiulizi limi katika sentensi kumaanisha wakati gani ama muda gani dukoresha limi mu nteruro iyo dushaka kubaza ni ryari ni kihe gihe wakati na muda ni kimwe ni ikihe gihe igihe kijyabereye igihe kiyakoze ibi ni igihe ki azajyayo icyo gihe rero dukoresha limi iyo dushaka kumenya icyo gihe urugero utafika nyumbani limi uzaza mu rugo ryari utafika nyumbani limi nitafika mwaka ujao mu by'ukuri nzaza mwaka utaha kimwe nuko ushobora kumubaza uti utafika nyumbani siku gani uzaza mu rugo ni uwe munsi uzazira mu rugo nitakuja ama nitafika nyumbani jumatatu iyo wavuze jumatatu bishatukuvuga ngo zaza kuwa mbere muribuka jumatatu jumanne jumatano okay alhamis ijumaa jumamosi jumapili ibyo murabyibuka rwose neza ndabizi siku ya kwanza ntabwo mukibivuga kubera ko siku ya kwanza ni bisobanura kuwa mbere ahubwo bisobanura umunsi wa mbere ulimaliza kazi hii lini ese akakazi wakarangije ryari nilimaliza kazi hii jumapili akakazi nakarangije ku cyumweru kuko murabona jumapili ni igihe nashatse kumenya umunsi ni uwuhe munsi ni nkuko nakabajije ngo ulimaliza kazi hii siku gani warangije aka kazi ku wuhe munsi ku cyumweru cyangwa ukamubwira lini agasubiza ngo jumapili wataongoza lini bazayobora ryari wataongoza katika karne ya 23 karne niki karne mu giswahili iyo dufite ijambo karne bisobanura ikinyejana
Nuvamusho hano uravuze uti bazayobora mu kinyejana cya 2023. Urumva just ni gihe lini ni gihe n'igihe bazayobore. Bazayobora mu kinyejana cya 2023. Wataongoza lini? Wataongoza katika karne ya 23. Ndacheka rwose ariko sino gukeka ndumva mwabyumvise neza. Ariko kugira ngo tumenye ko mwumvise risomo. Tunaenda kufanya zoezi bwana. Ili kujua kabisa kwamba mmebobea, mmezingatia hili somo vizuri, tunaenda kufanya zoezi la Kiswahili ambalo litakuja kutujulisha kwamba wanafunzi wenyewe kabisa wameanza sasa kujua Kiswahili. Tuje gukora umwitozo uribuze kudufasha kumenya ko mutangiye kumenya ibyo turimo. Aha rero tugeze n'umwitozo. Umwitozo rwose utagoranye, woroshye, upfa kuba wize neza. Ibyo nakwigishije niba wabifashe neza kabisa, hili zoezi ni tamu sana kwako, ni zuri sana. Zoezi: jaza, kujaza na kuzuza. Ushobora kuvuga uti jaza maji haya, ama jaza pipa hili, ati uzuza ichi, uzuza. Pipa ni jerekana, uzuza ili jerekana maza. Jaza maji pipa hili, ama jaza mtungi huu, uzuza kakabindi, mtungi. Kujaza lero, nicho tuwashakaka kujira mwumve, kujaza nukuzuza. Jaza sentensi hizi kwa kutumia viulizi vifuatavyo, okay? Jaza sentensi hizi kwa kutumia viulizi vifuatavyo, okay? Unaenda kujaza, ujekuzu za hangaa. Hango mikomeni. Juma anataka kabati. Juma anataka kabati. Ina maana gani? Nani? Wapi? Tunasema Juma anataka kabati nani? Anataka kabati wapi? Anataka kabati lini? Anataka kabati nini? Kabati gani? Hano tuzashiramo Juma anataka kabati, okay? Gani? Kubera ko twabonye ko gani ari biduri guhitamo, Juma anataka kabati ga? Kabati gani? Juma anataka kabati gani? Juma arashaka kae kabati. Kimwe mushora kuvuga ngo Juma anataka kabati lini? Ese Juma ashaka kabati ryari? Nanone lini hano ushobora kuyishyiramo ushatse kuvuga ko ari ryarashaka kabati. Wanafunzi wanampenda, wanampenda. Baramukunda, wanampenda. Wanampenda wapi? Wapi twayishyiramo hano? Tuvuga ngo wanampenda wapi? Kandi wapi twabonye kwari? Twabonye kwari ahantu. Wanampenda lini? Hapana. Wanampenda nini? Nini twabonye kwari bintu? Wanampenda gani? Hapana. Wanampenda na nani? Wanafunzi wanampenda nani? Esaba abanyeshuri bakunda nde? Unataka kujenga. Kujenga nani? Urashaka kuba kandi? Ntabwo bibaho. Nani twabonye kwari kubana? Kujenga wapi? Nanone birashoboka. Urashaka kuba kahehe? Birashoboka. Ushobora gukoresha wapi? Unataka kujenga lini? Nanone birashoboka. Ushaka kuba karyari? Unataka kujenga lini? Lini unataka kujenga? Unataka kujenga nini? Urashaka kuba kichi? Unataka kujenga nini au lini? Ili byose byajamo. Urashaka kuba kichi? Ninataka kujenga kampuni. Chakuba kawenda kampani, inyuba kwa kampani. Ninataka kujenga, unaweza kusema ninataka kujenga jumba kubwa. Ninataka kujenga jumba kubwa. Tashakuba kaizu ya katarabo neka. Icho jihe uzakoresha. Uzashirako nini? Balozi yule anaenda. Ule muambasaderi ajiye. Balozi. Ule muambasaderi ajiye.
Anaenda nani? Ajiende. Na kushoka. Anaenda wapi? Anaenda wapi? Ajiyehe. Naona. Mwabonye kubita kubita mokabisi. Anaenda wapi? Ajiyehe. Vizuri sana wanafunzi, wazuri sana. Ndabizi ko harumu nuhano walikubona tano. Atanu yuzuye kandi ndabizi ko wayabonye. Niba utayabonye wisubireho usubire nyuma. Nicyo cyiza cy'icyano yacu. Ufite uburyo bwo gusubira inyuma neza rwose ukabireba neza. Ukabireba neza utangiye kugira ngo uze kwisuzuma nanone umenye aho byatiriye. Ujye usubira inyuma niba isomo utararifata. Kuko amayinite megabytes nizaho. Kandi natwe tuba hari kugira ngo tugufashe. Atapata zawadi yake. Aha. Atapata zawadi yake nani? Ngo azabona impano, zawadi ni impano. Azabona impano ye nde. Ntabwo bijyanye. Atapata zawadi yake wapi? Azabona impano ye he? Birashoboka. Lini? Azabona impano ye ryari? Birashoboka. Unaweza kusema atapata wapi zawadi yake? Azaikura hehe wapi? Cyangwa atapata lini azabona impano ye ryari? Na lini ishobora kujya ahanga? Atapata zawadi yake nini? Ntabwo bishoboka. Ngo azabona impano ye iki? Nini twabonye ko ari ikintu? Atapata zawadi yake gani? Nanone ntabwo bimeze neza. Rero hili zoezi lilikuwa na lengo la kujaribu kutafakari okay, juu ya mambo haya ambayo tumemaliza kujifunza. Gose intego yiwe mwitozo kwari kugira ngo mukomeze murebe, mumenye, muzingatiye, mushyire mu mutwe ibingibi twigaga. Mu by'ukuri rero shuti bavandimwe, isomo ryacu na turicumbikiye. Ariko nkuko twabibasezeranyije tuzabaha ingero nyinshi cyane zigaragaza lini, wapi, nani, nini, kugira ngo muzabimenye. Icyo mwe musabwa ni ugukanda kuri subscribe. Nicyo kintu cyonyine. Ukajya no kunzogera. Wamara kujya no kunzogera, ukareba ukuntu wakwandika. Ukandika na comment. Yurangije comment uduhaye. Cyari cyifuzo turagisubiza. Mwabibonye ko twatangiye kubasubiza rwose bamwe muri mwe kandi turabashima cyane. Ikindi kandi ujye ugerageza mu by'ukuri nimero ziraho ngaho izo uzihamagara. Ushobora rero kumpamagara ukambaza uti mwarimu rwose biri kunshaka. Ati hano hantu wapi na lini sindi kumenya ibyo ari byo. Ntagusobanurira neza kandi ugasobanukirwa. Iyo pan entertainment itaza birashoboka ko wari byari kugucana kumenya ururimi. Ariko kuko yaje ni igisubizo. Ni igisubizo kuri wowe, ni igisubizo ku muryango nyarwanda. Murakoze cyane rero asante sana na washukuru sana nyinyi wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya YouTube. Mjaribu sasa kutufuata kila wakati. Mudukurikire buri gihe. Mtanufaika, mtapata manufaa. Muzabona icyo bita faida. Faida ni ubwo ibyo jambo ni by'umunsi. Faida ni inyungu. Muzabona inyungu, mutapata faida. Asante sana. Nari kumwe na mwarimu Uwiri Njimana Theogene aka Jasper. Mwarimu bategurira isomo ry'Igiswahili n'Icyongereza. Asante.